Ikaze ku Mubyeyi Magazine. Niba uri mushya hano, tuguhaye ikaze. Njye nibahizi Umutesi Lydia. Muri aka kanya rero tugiye gutekera hamwe porridge. Ibyo turi bukenere rero ni ibiki? Turakenera porridge nyine, hanyuma dukenere amazi, dukenere amata, hanyuma dukenere n'isukari, hanyuma n'ibyo gukoresha. Rero nyuma y'uko amazi yabize, turashyiramo porridge. Hano turakoresha amarushe 4 ya porridge. Hanyuma rero tuzishyiremo zishye, tugende tugaragura mbese nk'uko bateka igikoma. Hanyuma rero nyuma yaho nitubona itangiye gushya, dushyiremo isukari kugira ngo bize gushyana. Isukari burya itekanye n'ikintu aba ari nziza. Rero isukari turakoresha louche, sorry, turakoresha louche imwe n'igice. Hanyuma rero uyireke ishye koko, hahandi ubona ko yahinduye ibara. Ubundi bimeze nk'ikigina, ariko iyo iri gushya itangira gusa nka kaki. Yego, hanyuma ugategereza, ukareka igashya, igatogota, mbese ukabona ko yahiye. Iminota ubundi 15 nibwo iba ihiye neza, kugira ngo ntibize kugutera ikibazo mu nda. Hanyuma rero mu gukora porridge yacu turashyiramo n'amata. Amata igikombe, nashyizemo igikombe. Iyi porridge rero nakoze yaribwa n'abantu bane. Yego, urumva ni louche 4, isukari louche imwe n'igice, amata agakombe n'amazi. Iyi ngiyi nari nkoze yaribwa n'abantu bane. Hanyuma rero nk'uko nari mbabwiye, ni iminota 15 kugira ngo ishye imere neza. Nyuma rero yo gutegereza yuko porridge yacu ishya neza, mbese ku buryo iza kuribwa imeze neza, turayifata tuyarurire mu kantu kabugenewe, hanyuma dutegure ize kuribwa, mbese tuyitegure ku meza ize kuribwa neza. Porridge rero ni ikiribwa cyoroshye, ni ikiribwa cyoroshye gutegura. Ushobora kuyifata mu mafunguro yawe ya mu gitondo cyangwa se nimugoroba, nijoro ujye kuryama udashaka kurya ibindi biryo. Porridge rero ni nziza, iraryoshye, abantu bakuru bashobora kuyirya, abana bashobora kuyirya, mbese abantu abo ari bo bose. Rero uyu munsi twahisemo porridge kubera ko ari ibiryo biryoshye, ni ibiryo byoroshye gukora, mbese buri muntu wese yabirya kandi bifite intungamubiri nyinshi. Hanyuma rero niba utajya gukora porridge, nawe wayikora, hanyuma mu rugo iwawe ukabagaburira porridge, mukajya muhitamo igihe cyo kuyirya, haba ari mu gitondo cyangwa se nimugoroba. Murabona ko ari ibintu byoroshye cyane, ni ibintu bidatinda, umva buri wese yabikora. Duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza, tumenya amafunguro dufata mu gitondo nimugoroba kandi yoroshye kuri ba bantu baba badafite umwanya. Niba utarakora subscribe, uyikore, ukore like, ukore share kugira ngo tugumane ku Mubyeyi Magazine. Murakoze cyane, naho ubutaha. Bye.